ngo nugize ubutware ni wabikora dayo ya akubwira bajya barasasira mani sana n'umugore w'inzasi kabiri mbonye ndani igice cy'ijana ya buhaka ahita kuguhamagara basitakaya Narakodesha ibintu byo kogosha n'ibyo wogosha kogosha n'umugabo wawe bakwizera Imana kenshi umugabo araguhobera waturutse mu kinigi se niho kavukira yakombo na kavukira yawe niye koma numese nk'umuntu w'impunzi n'ubundi uri impunzi deleka ya siriga ya ponema ndabona ahantu wari usa nk'aho waga ndabona ahantu wabaga turimo kumvikana ahantu ibintu byinshi mbona niba ari umuntu w'umusaza niba ari umusaza wa uyu muntu umusaza n'iki wakwirukanye mu nzu ko mbona bakwirukana mu nzu mwari mutuye karo mu kinigi ni ahantu waguze muceceke twumva ni ahantu waguze ugura ikibanza uruba none ndabona yayigusohoyemo iki kintu cyo kukubwira ngo mugabane ibintu byagenze ute none se muragabana hari icyo yashizeho ene pasore gaya wari wararozwe n'umukecuru wakugendaga wari ugiye kuzapfa utabonye umugabo ibyiza by'urugo simbizi ariko byari bihagaze guhera uyu munsi isoko ry'uwakurwanyaga irangengera rimwe elapasiya rege ngo ndiwiherere igihe cyaragusize mbonye guteye utuvuta tuzana itoko gukurura n'abasore beza ariko abafana ba Yesu haleluya eliyakora biniforema murareba biriya bintu z'ikorobo niko wari upfundikiriwemo imana iragatoboye igukuyemo mu izina ryayo imana irabwira ngo isezerano satani yari yarasezeranye ku buzima bwawe uyu munsi risubira gatatu denepo komo n'ibintu by'akazi bisa nk'ibihagarara
guhera uyu munsi uhuye n'umuhanuzi uguhisha akazi karabonetse. Kandi aka kazi Imana iguhaye niko ukuyemo n'umusore mwiza. Akazi ugiye gukora niko mbonye uhuriyemo akubaza amazina n'ikigo genda wicara umugabo yawe. Amen.
Imana yambwiye ngo hari umunyururu iciye mu rugo rwawe. Umunyururu iciye mu rugo, hari na connection ya yesitaye kugira ngo ise mu rugo rwawe. Ahari harabuze rezo, habonetse rezo, ngwanura ibintu by'ubwenge. Irambwiye ngo umusumari wasaga nk'ukandagiramo, igiye kugera wakugeragamo, nawe yumva uburyo winjira mu mubiri abyumva. Kandi irambwiye ngo itakurengeye nawe wakurengeye, ikurinze kurizwa n'abana bawe, aho kibateye kugusetsa mu izina ryanjye. Hari umugisha Imana ifunguye mu rugo rwawe, aho Satani yari yaracenge, ndabona Imana isohorayo. Isoho mama, itegure kwitaba telefone y'umugisha, itegure kwitaba, siyo telefone iri, itegure kwitaba telefone y'umugisha mu izina ryanjye. Itegure, ndimo numva ijwi ngo bishoboka tunakivana guhita uyitaba. Dukomere Imana amashyi mu izina.